Hose rero ikaze kuri ino channel, ni Purana nk'ibisanzwe ikugezaho uburyo wakorera amafaranga. Aha tugitangira rero waba wibaza, waba ugeze kuri iyi channel bwa mbere ukaba wibaza ati: "Ese ngo ni gute umuntu yakorera amafaranga, online na interineti, ngo ibyo bintu bibaho cyangwa ari ukubeshya?" Ndakubwiza ukuri yuko icyo gisubizo iyi video irajya kurangira wakibonye, kandi ndagusaba ntiwihutishe video, urebe gake gake, ariko ni uburenganzira byose bwawe wayihutisha utayihutisha. Nongera no kubwira, niba waracikanywe ukaba Dogs ikaba yaragucitse, aya ni ayandi mahirwe. Iyi ni mining tugiye guhuriramo yitwa CAT, ndayisobanura neza kandi ndagerageza kuyinyuramo nihuse, kandi ikindi nayigukundisha kubera yuko niba kandi warariye amafaranga ya Dogs, ndakubwira ati rwose n'iyi CAT nayo rwose nayo aya ngaya nayo kandi izaba listed kuri Binance. Urabizi neza rero, mining iba listed kuri Binance rwose, ibyo ni ibintu ntakwirirwa nindaho, nawe murabizi. Mba tudatinze, wowe icyo uraza gukora, uraza kuza ugiye muri description box, urahasanga link ya CAT, noneho ndetse haraba harimo na link ya WhatsApp, cyangwa se link urayisanga muri comment niho ndayishyira. Noneho haraba harimo n'iya WhatsApp, uyinjiramo wajya ubona update zose. Nkubwira ngo rero niba uri mushyashya, kora subscribe kugira ngo ibiganiro bijye birushaho kukugereraho ku gihe kugira ngo udacikwa. Numara kuyikandaho, reka dukande, njyewe link nari nayikoze hano, reka dutangire turi gutinda. Ndakeka barahita bakubwira gutya start, wowe uraza guhita ukora hano kuri start, ndakeka uri kuhabona aha ngaha kuri start niho uri gukora. Utegereze ufunguke rwose, nkubwira ngo amafaranga we niba waracikana rwose ukaba utaza ngo urye ku mafaranga yo kuri interineti rwose nta gishoro, nkwibutsa yuko iyi Dogs nayo ufata iguha ama CAT bitewe n'igihe umaze ukoresha Telegram. Ariko bidatinze ubwo nta kindi, turahita tuza dukore hano handitse wow, let's go, ndakeka muri kuhabona. Ukimara kuhakora birabanza baverifiye, barebe baba bari kuverifiye ngo urabona twebwe bahise baduhera kuri CAT 636. Noneho icyo uza ugahita ukora, urabona zino ni task, iyi ni task ndetse n'iyi ni task. Noneho ikindi iyo ukoze, uretse gato nsubize inyuma mwese mubibone. Ikindi kandi ahangaha handitse show more task, aha naho harimo izindi task. Ubwo ni ukuvuga icyo urakanda mwaha hano handitse show more task, ubundi rero ubona izindi task. Izi zose ni task. Noneho wenda reka duhere kuri iyi ngiyi, reka wenda dukore iyi ngiyi, dukore iyi ngiyi yo kubajoininga, barahita baduha ama CAT 100. Uraza ukore kuri join, nimba nkora ibintu rwose namwe mubireba, baravuga wenda byananiye, nanjye yego bijya binanira, ariko ikintu byibuze kizakunanira wagerageje. Tuze tubajoininge, turangiza dusubire inyuma. Icyo turahita dukora, turaza guhita tuza hano handitse check, ndakeka muri kuhabona check, akande utegereze. Ngira ngo urabona hejuru handitse iyi task yabaye, ndakeka umaze kubibona. Noneho ikindi nanone urahita ukora ikurikizaho, reka tuze nanone, njye ndi guhera kuri izi task ya buri wese ku buryo yanamworohera. Ikindi uba followinga kuri, urabona hano subscribe kuri Twitter, ibyo ni ibintu byoroshye kuyifungura. Ndakeka hano harimo ama task menshi. Ikindi kandi iyo utumiye umuntu umwe. Ngira ngo uri kubibona, iyo utumiye umuntu umwe ubona cat 100, utumiye abantu batanu uza hano ugakora task y'uko watumiye abantu batanu, ikindi hano uza ugakora task y'uko watumiye abantu 100. Ndakeka rwose amafaranga muri kubibona. Ikindi kandi ngira ngo niba ugira, urabona ndetse twatangiye ari 636 nizo baduhaye, urabona na ya yindi y'100 tumaze gukora zihise ziba izi ngizi. Rwose izi task ni ukwinjira ukazikora kugira ngo videwo itaba ndende, zose ukazikora ukazirangiza. Ikindi ngira ngo reka nze nkwereke nk'uko muri kubibona hano rero, urabona yuko umuntu wa mbere afitemo cat miliyoni 13. Ubwo ngubwo nkubwira ngo wowe icyo usabwa ni ugukora cyane, byibuze nawe ntugume kuguma inyuma. Ikindi rero ndakeka naho mu zindi videwo icyo usabwa, iyi videwo niba igize ikintu ukungura yihe like, share niba wumva ubishoboye nabyo ubikore. Ikindi usige subscribe, yo ni ibisanzwe ubwo ngubwo warangije kuyikora, kereka niba udashaka ko ibiganiro bizajya bikugeraho, ariko byose ni uburenganzira bwawe, ariko ngewe icyo nkwisabira ni uko wayikorera ntaribi. Iyi channel iri muri channel ziri hasi, ariko subscribe yawe imwe yonyine yanzamura. Comment, ikibazo cyose ugira unyandikire muri comment cyangwa se muri nimero ya WhatsApp, nayo urayisanga muri comment. Naho mu zindi videwo, ciao ciao.